ubumwe bwacu. Recherchons l'unité entre nous. We need to seek and work for our unity. Kushaka ubumwe bwacu, kwaranira ubumwe bwacu. Imana irifuza ko tuwaranira ubumwe bwacu. Twasomye igice cya Befeso igice cya 4 murongo wa 1 kugeza wa 3, reka batusomere ni gusubiramo gusa hanyuma tukomeze. Efeso, Ephesians chapter 4 verse 1 to 3. Efeso igice cya 4 murongo wa 1 kugeza murongo wa 3. Nuko ndabinginga jewe imbohe y'umwami Yesu ngo mugende uko bikwiriye ibyo mwahamagariwe mwicisha bugufi rwose mufite ubugwaneza bwose no kwihangana mwihanganirana mu rukundo mugira umwete wo gukomeresha ubumwe bw'umwuka umurongo w'amahoro. Amen. Amen. Ya ari baratuvuga ngo Paulo ni Paulo uri kwandikira ariko ni Bakristo ba Efeso bavuga ngo nuko ndabinginga bari magambo ndabasaba, je vous en supplie, ndabinginga bisikyu ndabasaba ni mbabazi zose ari kwinginga ibase ari Paulo ari kwinginga Bakristo ba Korinto ba Efeso bavuga ngo ndabingiza ngewe imboyo y'umwami Yesu ngo mugende uko bikwiriye ibyo muhamagariwe. That's mean ari cyo bahamagariwe ng'Abakristo ba Efeso. Abakristo ari byo bahamagariwe gukora. Amen. Natwe ari byo twahamagariwe gukora. Hanyuma nakomeza ngo mwicishe ubugufi bwose mufite ubugwaneza bwose no kwihangana muyanganirana mu rukundo. Muyanganirana mu rukundo atari kwihangana kuko n'umutwara kwihangana mu rukundo. Hanyuma mugira umwete wo gukomeresha ubumwe bw'umwuka umurunga w'amahoro. Mu Cyongereza, make every effort to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Mu Gifrança, vous efforçant de conserver l'unité de l'esprit par le lien de la paix. Make every effort to keep the unity of the Spirit. Mukore bishoboka byose kugira tugire ubumwe. Amen. Nani cyo Paulo yababwira gavuze ngo rega ndabinginga mufite byo mwambagariwe. Amen. Twabivuze cyane icyo twamagariwe. Abakristo benshi ntabwo bazi ibyo bahamagariwe, ntabwo zikikuranga. Erega ubumwe bwacu icyo twamagariwe ni ukugira ngo tugaragaze ubumwe bwacu hagati y'abapagani. Abantu babone ko tufite ubumwe, abantu babone ko turakundana, abantu babone ko tugendana, abantu babone ko turafashana, abantu babone ko turakorana. Ubumwe bwacu abantu bakeneye kubona ubumwe nicyo kiranga Abakristo. Ubumwe ikiranga ubwami bwa Satani no kutandukana, division. Na nicyo kiranga umuryango Satani yasuye bigaragara no gusubiranamo, kwangana, kutandukana. Ari umenya utumenya naki nushaka kumenya ibintu byinshi cyane umenye ko Satani yasuye urugo. Satani ubonye abantu batandukanye ibibazo bizamutse mu hagati y'abavandimwe umenye ko Satani yasuye uriya muryango, asuye urugo, asuye ukwira gihugu. Muri minsi narabivuze buryo Amerika nimba ari gihugu kiri the most divided country in this world ubu ngubu ni Amerika. Amerika niyo gihugu ki divided. Abantu bamwe urumva abantu bari kwatana kuba president bose bari kuvugana nabi ukasanga igihugu kiri divisé kandi nyamara Amerika suko yari ameze. Amerika bose nabirabura bumvaga bisanzwe ariko ubu ngubu abantu bose bari divisé ukasanga bari kwanga bangaba bari kuvuga ibingibi. Nabonye Mukristo murabivuze kwa gatatu Mukristo mushuti ya numwe yari umusirikare kera yari umusirikare anyandikiye ko tukunda gucikwati ko igihe kimaje mu Rwanda. Hanyuma tukomeza turi en contact na muri Facebook no muri WhatsApp ariko mbona ibintu wa posting gusa ibintu wa posting auravuga nabi undi mukandida utari Trump ni Biden auravuga nabi akamutuka akamugaragaza bafite tuma black bashiraho yambaye kushi yambaye mapampers ukuva bari kusebya umuntu bakamuvuga n'umujura ibiki byose nabwo ibingibi se bakavuga ibintu bibi cyane. Against urabona ko no Latinos no muzungu ari kuvuga nabi abirabura ngo birabura abajura biki byose ariko ndareba umunsi umwe ndamwandikira ari kuvuga ngo pray for America avuga ngo ndamwandikira ngo umenye ko America now is the most divided country in this world kandi mumenye ko Satani yarabasuye.
Satani yarabasuye nababwira ngo mushaka mwebe abanyamerika, go to your knees and pray for your country. Mugiye kumavi musengere igihugu cyabo. Si igihugu gusa Amerika, Kongo nayo. Ubu ngubu sinshaka kuvuga politiki. Ubu ngubu ngo banyamurenge, ese banyamurenge saba Kongomani. Barahagurutse ibindi iryo bone gusa batangiye kuhagurika abantu umenye ko Satani yabasuye. N'igihe Satani yasuye u Rwanda mu 1994, Satani yarasuye u Rwanda. Igihe Satani yasuye abantu azana urwangano hagati yabo gusubiranamo. Na niyo mpamvu Pawulo avuga ngo ndabinginze tugomba kumenya icyo twamagariye ubumwe, twamagariye kugaragaza ko tuba Kristo. Navuze ka example kamwe kwa gatatu nagiye muri Simba, nikujira muri Simba mbona umukobwa arinjiye muri Simba yari yambaye ubusa, yambaye kanzu, jipo ye ariko bakoze amafanti menshi bakasi. Abantu bose batanga, abantu bose baratanga Imana we. Abantu bose musa uyu ni diamond, n'abakesi abantu bose bari ni diamond. Hanyuma njye narigeze kuri kesi mbazura umukobwa, we mukobwa ukora kuri kesi hamwe uyu ni mu diamond kabisa, n'umupagani. Navuga niki kigaragaza ko n'umupagani, niki kigaragaza ko diamond amwe mu pastor kuko aranze ngo pastor ikigaragaza ko n'umudayimoni n'umupagani nuko buryo yambaye, buryo yitwara. Imitwarire ye igaragaza uwo ari we. Nawe imitwarire yawe, imyambarire yawe, imivugire yawe, imikorere yawe igaragaza uwo uri we. Na nicyo Pawulo avuga ngo tugomba kugenda ko bikwiriye muhamagaro wacu. Amina. Twavuze cyane ibyo tugomba gukora, ariko uyu munsi ndashaka dukomeze, ndashaka dusome Yohana igice cya 17 murongo 21 kugeza 23. Turacyakomeje kwaranira ubumwe bwacu. Ngo bose babumwe nk'uko uri muri jye data nanjye nka muri wowe, ngo nabo babumwe muri twe, ngo abisi bizere ko ari wowe wantumye. Nanjye mbahaye ubwiza wampaye, ngo babumwe nk'uko natwe turi umwe. Jye mbe muri bo nawe ube muri jye, ngo babumwe bwose, ngo abisi bamenye ko ari wowe wantumye, ukabakunda nk'uko wankunze. Amen. Amen. Twavuze birashoboka nabwo watakaye gato. Yohana 17, John 17 verse 21 to 23. Jean chapitre 17 verset 21 à 23. Ariko ushaka nasoma na verset 20 bavuga ngo murongo makuru sinsabira ababonyine, ahubwo ndasabira n'abanyizezwa n'abazanyizerwa n'ijambo ryabo, ngo bose babe umwe nguko uri muri nge, babe umwe ko nawe uri muri ngewe. So Yesu ashaka kugaragaza ubumwe Yesu afite na data. Yesu yifuza isengesho rya Yesu ibaze Yesu na ese Yesu tusenge kugira ngo tumuhe umugati. Ibindi yabitwaye umugati, yatwaye umugisha, yatwaye imbaraga zo kwirukana amadayimoni, yatwaye imbaraga zo kukiza. Ariko icyo atusabiye isengesho ibaze icyo Yesu asabiye data nuko yabonye iki ngiki ni ikintu kigoye, ni ikintu kikwiriye, ni ikintu gifite agaciro n'umumaro hagati y'abantu. Ndabasengeye ndabisabiye data, abanga bafite ibibazo bazahura n'ingorane. Avuga ngo bose babe umwe nkuko uri muri nge. Bose ntabwo avuze ngo abahuje n'ubwoko, abahuje n'uruhu, abafite ubwenge bumwe, babize amashuri imwe, kaminuza imwe. Bose babe umwe nkuko uri muri nge. Amina. Hanyuma data nanjye nkaba muri wowe, ngo nabo babe muri umwe muri twe, ko ngewe ni muri wowe nabo babe umwe muri twe, ngo abisi bizere ko ari wowe wantumye. Impamvu nifuza ko Yesu ari gusenga ngo tugire ubumwe kugira ngo abisi, abapagani, amen, abapagani abisi bamenye ko, amen, turi muri Kristo, bamenye ko turi abana b'Imana, bamenye ko ni Uwiteka ni Yesu niwe wamutumye. Ubumwe bwacu bigaragaza ko turi abana b'Imana. Ikigaragaza ko turi abana b'Imana ni ubumwe bwacu. Arakomeza
nanjye mbaye ubwiza wampaye ngo babe umwe nguko natwe turi umwe, ngewe mbe muri bo nawe ube muri nge, ngo babe umwe rwose, ngo abisi bamenye ko ari wowe wantumye. Amina. Ni amagambo akomeye Yesu yasabiraga itorero, ni amagambo akomeye Yesu yasabiraga abakristo. Ndasaba ko babe umwe, ko nanjye ndi kumwe nawe. Yesu yifuzaga ubumwe. Yesu yifuzaga, ikifuzo cya Yesu yifuza kubona ubumwe bwacu. Tube umwe, tube umuntu umwe, twirengagize uruhu, twirengagize burebure, twirengagize ngo dukora association abafite inyinya bicara hamwe, abafite amaguru manini bicara hamwe. Oya, Yesu ndifuza ko mwese mube umwe. Ikiranga ko turabana Imana ubumwe. Nabivuze mbere kabisubiremo, ikigaragaza ko Satani yasuye urugo cyangwa se umuryango, nijye mbone bamutangiye gutandukana. Buri muntu atangiye kukurura igice cye, umenye ko Satani yabasuye. Hanyuma aravuga ngo ubumwe, Yesu ari kuvuga biriya impamvu nifuza ubumwe, kuko ubumwe ni ukuzuzana. Nge mbe muri wowe nawe ube muri nge. Amina. Yesu icyo yifuzaga, Yesu yishaka kugaragaza ko bira byose bo bari babe muri ngewe nawe mbe muri wowe. Mu yandi magambo, ndifuza tugire ubumwe kugira ngo tuzuzane. Impamvu Imana ifuza ubumwe hagati yacu no kugira ngo tuzuzane. Kuzuzanisha kugira se compléter, to complete ourselves. Imana ifuza ko tuzuzane. Amen. Wowe igihe tugize ubumwe turi hamwe nawe, nunguka impano yawe, nakaba umugisha n'ubwenge bwawe. Shaka guca imyembe iri ku giti, ngewe ni mugufi, ariko ufite umuntu muremure ngaganze aramura ukuboko cyangwa se heaven, akaca umwembe akayima, akamumwembe kubera iki? Ngewe nagerageje ushobora gusimbuka singere ku giti ku mwembe, ariko kuko ndi hamwe n'umuntu muremure ndashobora kurya. Uri kugenda n'umuntu ufite ubwenge, nubwo byakunanira yagufasha, ashobora gutekereza ku mwanya wawe akakugira inama. Ubumwe ni ukuzuzana. Ubumwe ni ukuzu no mu muryango, no mu rushako, no mu rusengero. Nitushira abantu ku ruhande, nugaye umuntu n'umugaye, nubwo afite amakosa, nubwo ni umunyabyaha, nubwo ari kibi yakoze, gerageza umuyanganire, umukunde, kuko ari umuntu wamukunze ko ameze, yaramupfiriye ku musaraba. Amen. Igihe abantu batagiye gutandukanya, ntabwo batangira kuhomba. Amen. Icyo Satani yifuza nuko tutagira kuhomba. Tuhombe, itorero gihombe impano, ugasanga umuntu batangira kwishira ngo ngewe na uri rusengero ndarwanga. Erega utagivuga uri rusengero ndarwanga, nta kibazo. Utagiye kwishira ku Rwanda, utagiye kugenda ahandi, nta kibazo, n'uburenganzira bwawe. Ariko buhoro Satani akukura ku Rwanda, kuko aranga ko abandi bunguka impano yawe, nawe humuka impano yawe. So kuko Satani yabonye neza ko ari impano imwe, ari ikintu kimwe, ari umuntu ushobora kugira umumaro mu buzima bwawe bumuka. Ibyo ashaka ni ukugushyira ku ruhande kugira ngo agusenye. Ari ishusho bakunda kutwereka igihe batwigishaga inyigisho zibanze, amaklasi tugitangira, batugishaga ngo agaciro cyangwa se akamaro k'urusengero. Ngo igihe ushize inkwi amwe zose ukatsa umuriro, inkwi zose ziraka, umuriro ugakomera, umuriro ugakomesha no guteka. Ariko igihe ufashe inkwi imwe gusa ukayikurura ukayishyira ku ruhande, igihe ushize ku ruhande iya inkwi nubwo ifite umuriro, nubwo igihe yari hamwe n'izindi yakaga cyane, ariko kuko washyize ku ruhande, boro umuriro ugenda uzima, ukazimya, ukaza gusanga inkwi yazimye. Kubera iki? Kuko bayishyize ku ruhande. Na nicyo Satani ashaka gukora. Wowe Satani ari gushyira ku ruhande itorero, aranga ko uzuzana, aranga ko ube complete. Niyo mpamvu Imana yavuze ngo zamuzana umufasha umukwiriye. Umugabo Imana yabonye wowe namukwiriye, nabuhagije, kamuzana umufasha complete. Imana yifuza ko tube ubumwe bwacu. Ubumwe bwacu nibyo byemeza abantu ko turi abawe, ko turi ab'Uwiteka. Kuko ubwami bwa Satani burangwa na division, kutandukanya, kwangana. Hanyuma Yesu ari cyo yavuze.
nagikunze cyane. Ndekera ni umurongo wa 23 aravuga ngo umurongo wa 22 nanjye mbaye ubwiza wampaye. Haleluya. Nimba ni wowe wari kuvuga haleluya. Ibaze Yesu ubwiza Imana yamuhaye, ubwiza bw'Uwiteka Imana yashize kuri Yesu. Imana yamuhaye ubwiza, presence, glory, Shekina, Imana byose Imana yamuhaye. Ari Imana yavuga ngo nanjye ubwiza Imana yamuhaye ngiye kuguha Papa Alexis, ngiye kuguha Charles, ngiye kuguha Sandra, ngiye kuguha Grace, ngiye kuguha Grace, ngiye kuguha Enoch, ngiye kuguha Mama Confiance, ngiye kuguha Neema, sinzi ngiye kuguha Aline, ngiye kuguha Josiane, ngiye kuguha Aganze. Imaze Imana yavuga ngo ubwiza wampaye. Sinzi niba unyumva. Ntabwo ari ubwiza isi yampaye. Ni ubwiza Data yamuhaye. Uwamuhaye ubwiza ni uwaremye ijuru n'isi. Ibaze yamuhaye ubwiza na Yesu nanjye mbaye ubwiza wampaye. Haleluya. Imana kubera ubumwe kubera kuguma mu bumwe na Yesu, ubumwe hagati yacu, Imana ituha ubwiza bwayo. Imana Yesu atuha ubwiza Imana yamuhaye. Abangaba kuko banyemeye ngo umwami mukiza wabo, kuko bari umwe nabo, kubwo kunyakira mu buzima bwabo, kuko bamaye intebe ya mbere mu buzima bwabo, intebe y'agaciro, kuko banabaye umwami mukiza wabo. Reka mbabi kuno ubwiza bwanjye, ubwiza wampaye. Ubwiza bw'Uwiteka bavandimwe ni ikintu gikomeye, kiruta amafaranga, kiruta zahabu. Amen. Izina, abantu bamwe bafata amadeni kubera izina. Abantu bafata amadeni kubera izina. Ngewe ni mu muryango wa kanaka, ukuva umuntu arakwakira. Urabona abantu bashobora kwirukana abantu benshi cyane, ariko ukavuga ngo ngewe nimba ufite umuryango uzwi, uriya mu muryango wa kanaka ngwino wayicare hano, bakamwakira kubera. Ariko ibaze sasa ufite ubwiza bw'Uwiteka. Ndakwifuza uyu gitondo cya none Imana ikwambike n'ubwiza bwayo mu izina rya Yesu Kristo Nazareth. Akira ubwiza bwa Yesu, akira, haleluya, akira ubwiza Data ya Yesu muri gitondo mu izina rya Yesu Kristo Nazareth, kugira ngo nose unyura ubwiza bw'Uwiteka bugaragaye. Umuntu ufite ubwiza bw'Uwiteka abakurwanya bongere bagiye isoni, bakorwa n'isoni. Ufite ubwiza bw'Uwiteka bari kwerimira abantu, ukumva umuntu yagukunze, yakukundira iki nawe ntabwo abizi impamvu yagukunze. Ubwiza bw'Uwiteka. Ukabona abantu barakutaye ariko bakakugaruka kubera ubwiza bw'Uwiteka. Kwifuje igitondo cyangwa ubwiza, nanjye mbaye ubwiza wambaye ngo babe umwe nk'uko natwe turi umwe. Impamvu mbaye ubwiza kugira ngo babe umwe, ko natwe turi umwe. Ntabwo mbaye ubwiza kugira ngo bikubite mu gituza ngo ngewe mfite ubwiza bw'Uwiteka. Ntabwo mbaye ubwiza kugira ngo babe bakomeye. Imana yatuhaye ubwiza kugira ngo babe umwe nk'uko natwe turi umwe. Imana yatuhaye ubwiza bwayo kugira ngo tugaragaze ubumwe bwacu, ubumwe muri Yesu. Amina. Niyo mpamvu Yesu yatuhaye ubumwe. Uyu gitondo cya none Imana ikwambike n'ubwiza bwayo. Mbaye ubwiza wambaye ngo babe nge muri bo nawe muri nge. Amen. Erega namusho kugira ubwiza bw'Imana Yesu atari muri wowe. Namusho kugira ubumwe n'Imana meme n'abavandimwe utafite Yesu. Abantu benshi cyane birabagora gukunda abandi, birabagora gukunda mu rusengero. Arinjira mu rusengero akatangira kureba amazuru, arinjira ku rusengero akatangira kureba kanaka, arinjira mu rusengero akatangira kureba uyu nguyu ntacyo tupfana. Erega uri beneza na Yesu ntabwo afite Yesu, ariko umuntu ufite Yesu, kuko Yesu ari muri wowe akukundisha. Amen. No mufite difference, ari difference. Ariko isi ku byisi ari ikintu kibatandukanye, ariko ku bwa Yesu mubaye umwe ku bw'amaraso ya Yesu. Ufite Yesu, Yesu abanga ema smako ikurura bose mukawoza. Ari igihe kimwe twagiye Israel, igihe twari Israel twagiye gusura imva ya Yesu, ito bita imva ya Yesu, ariko ari imva ya Yesu y'abakatoliki, n'imva ya Yesu y'abakristo b'Apostolos. Y'abakatoliki n'urusengero runini ahantu bashize amabuye. So twari benshi ari twari delegation y'u Rwanda n'abandi bose. Hanyuma turi yo kurya, twicaye, turi kurinda, turi murongo, turi benshi, abazungu, abarabu, abashinwa, twese.
hanyuma twe twatangiye gusenga turi murongo bavuye mu Rwanda tutagiye gusenga ngira team leader n'umushumba wabo so ndikurebura amasengesho ndangije gusenga numva abakoreya bari kurona abashino bose bavuga amen amen urabona twese twahise tusuzana tuoberana ntabwo tuziranye urebe ntabwo tuvuga indimi imwe ntabwo tuvuye mu bihugu bitandukanye ariko ari ikintu cyatubuzaga n'umwami Yesu cyatubuzaga n'iki twizera umuntu umwe amen reka nuteho kubikutandukanye n'abandi aho ureba ikitubuza n'iki amina ikitubuza n'iki ikimuza n'umugabo wanyu n'iki ikimuza n'abana banyu n'iki nuko tusangiye amaraso ikimuza n'abavandimwe nuko tusangiye amaraso twose ibere imwe reka nirengagize ibibazo ariko ndebe ikitubuza amen ngiye muri bo nawe muri njye ntabwo ushobora gukunda abandi Yesu atinjiye mu buzima bwawe bizakunanira uzagerageza kugira imbaraga zawe bizakunanira abantu benshi cyane barabananiye gukunda abandi abantu benshi cyane barabananiye kwiyintegra mu rusengero kubera iki kuko na Yesu ariko ufite Yesu niyo gukundisha abandi Yesu niyo gukundisha Yesu niyo kurura abandi ukuvutanyo ukunda abandi ukuvutanyo ubaye mu muryango wawe umukire ukamwita muvandimwe ukicara nawe ukasangira kubera iki kuko musangiye amaraso amenetse Golgotha amen igitondo cyano niba utafite Yesu reka kubwira akira Yesu mu buzima bwawe umwanya wa mbere mu buzima bwawe kugira ngo nawe Imana ikwambike ubwiza bwawe uri kuvunika ukavuga umuntu aravunika ukavuga ukashaka gusobanura ukashaka kwirwanirega na bwiza bw'Imana uyu munsi nifuza sinzi Imana ya revelation ubwiza Imana ikwambika ubwiza bwayo ubwiza bw'Uwiteka bugufungura inzira ubwiza bw'Uwiteka ntabwo urageraho bukakuvugira dosiye yawe nta muntu urayibona akumva gusa ngo dosiye akadakiriyaga dosiye agateteriyaga naye bakumva bafashe dosiye yawe kubera iki ubwiza bw'Uwiteka reka twifuze ubwiza bw'Uwiteka urashaka fiance ubwiza bw'Uwiteka bukagenda bukagutetera ukamukuzanira akaza kuko n'Uwiteka ubwiza bw'Uwiteka bukabyimbere ntabwo uvunika ufite ubwiza bw'Uwiteka n'igikundiro cy'Uwiteka gikundiro kwa difference amen ndifuza abakristo bari kunyumva abana b'Imana Yesu Kicukiro Imana itwambika ubwiza bwayo ndangiza abakorinto ba mbere igice cya mbere mu wa 10 kugeza mu wa 11 ariko bene data ndabingingira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo mwese muvuge kumwe kandi he kugira ibice biremwa muri mwe ahubwo muhurize hamwe rwose muhuje imitima n'inama kuko bene data nabwiwe ibyanyu nabo kwa Kirowe yuko habonetse intonganya muri mwe amen iki gice kila kia Efeso navuze ngo ni Paulo yandikiraga abanya-Efeso ariko iki ngiki ni Paulo yandikira abanyakorinto arababwira ngo abanyakorinto tusubi mateka abanyakorinto bari abakristo ito rya Korinto ryari itoro ryafite impano iteye ubwoba bari abantu bafite impano abantu bavuga ubutumwa abantu bakira madayimoni zikagenda ibintu bitangaza bikakoreka abantu barafite impano baratangaga bakitanga bafite amafaranga batanga biteye ubwoba bari bafite impano kwizera n'ibiki byose Paulo yagiye kubasura ngo nubwo mufite impano mwazura n'abapfuye ariko ari ikintu mufite mubuze ubumwe hagati yanyu bamwe barita muri bakupa Paulo abantu ngo ni ba Apollo abamwe ni ba Greek abantu n'abayuda kubera ubungu Paulo avuga ariko bene data ndabingingira mu izina ry'umwami urabona Paulo akunda kwinginga igihe nginga nuko yabona avuga ngo please ni kubona urukurangara mu bindi ariko please kanguka come on kanguka reba bize biri ku rwanda rwawe reba bintu biza kanguka reka kurangara satani arakurangaza nibiyo mpamvu ndabingingira mu izina ry'umwami yacu Yesu Kristo kugira ngo mwese muvuge kumwe
kandi yo kugira ibice biremwa muri mwe. Mureke kwirema ibice, mureke kwirema ibice. Abantu birema ibice, amen. Abantu tukunda kwirema ibice ngo ngiye kuko navuyana, oya, tureke biriya, tureke kwirema ibice, ahubwo muhurize hamwe rwose muhuje imitima n'inama. Twese tugomba kuhura, tukahura twese, kuko bene data nabwiwe ibyanyu nabo kwa Kilowe, so babwiye ibyanyu kwa Kilowe yuko abonetse intonganya muri mwe. Aracyari intonganya. Satani yarabasuye, nubwo muzuye impano, nubwo mufite amavuta, ariko mufite ibibazo. Icyo numvise sicyo komeza, amen. Ari umunsi usome cyane ariko numvise ngiri uko umuntu wese uri mwe avuga ati ngewe ndi wa Paulo, undi akavuga ni yo Apollo, icyo wa Kefa, undi wa Kristo. So mu 12 avuga ari ndonganya gati yabo. Ari muravuga ngo mbese Kristo yabaganijwe Kristo yagabanijwe bice. Paulo si we ese ni Paulo wababambiwe? Ese ari umuntu Paulo yabambiwe? Ese ari umuntu Yesu ari umuntu Paulo yagiye kumusaraba kubwe? So kubera iki tutangira kwirema ibice? Nicyo Paulo yavugaga. Iki gice kivuga cyane, ariko mureke kwirema ibice, twishire hamwe dusenga Imana yacu. Abantu bakunda kwirema ibice, tukunda kwishira hamwe. Mu Kifaransa avoir un même langage et ne pas avoir de division parmi nous. Parfaitement unis dans le même esprit, même sentiment. Tout est parfaitement unis avec le même langage. Ukasanga umuryango ntabwo bafite imvugo imwe. Mu itorero oya ntabwo bafite oya na ikigaragaza ko umuntu ashobora kuvuga ngo ntabwo oya no nitwe tugomba kuyoborwa gusa na kanaka oya nange mfite ubwenge. Ukira kuvuga nange mfite ubwenge, umenye ko wasuwe na Satani. Ntabwo ushobora kugira imvugo imwe. Urebe Aroni na Mariya bari bafite ikibazo, bavuga ngo babwira Imana, ariko uyu nguyu gusa kubera iki Mose gusa kandi arama. C'est vrai, urebe neza mu jambo ry'Imana mu kubara, Mose yakoze amakosa. Mose afite amakosa yake gushaka umugore w'umunyamahanga kandi byari bibujije, ariko bona mbaraga bari bafite yo kumunegura. Bo bashaka kumukosora, kandi mu kumukosora babikora nabi, bakora nabi bibagiwe icyo batazi. Ntabwo bazi impamvu Imana yamuhamagaye yamushizariye. So bari kuko ese Imana ivuga gusa kuri Mose, ubererere kubera iki kwereke baravuga Mana nabure amakosa ye, nabure mufutiye Imana. Uriya muntu muganiriza tete a tete, mwebwe mwebwe muri satellite, ariko uriya ni tete a tete. So ibintu bimwe twirinda, tugomba kwirinda, kuko utangiye kwirema bice Satani abasuye. Ndarangije, abantu birema ibice. Ni umurimo wa Satani wo gutandukana abantu, ni umurimo wa Satani wo kwemera gushaka abantu basubirana. Mu byeyo ni muka Dani Joshua Masasu ari kintu kuva kera yakunda kudusubiramo. Yatubwiraga ikintu kimwe, n'ubu ngo arakikoze kutubwira. Aravuga ngo character ni ikintu gikomeye, character ni ikintu gihambaye, character ni ikintu gisenya muhamagara. Aravuga ngo ushobora ufite amavuta ateye ubwoba ukazura abapfuye, ariko igihe ufite character, poor character mbi, ushaka kwira mu bice, utashaka ubumwe, utashaka kuganduka, utashaka guca bugufi, utashaka kuko bamwe bumva hano Korinto bangaga kuyiwe kubera iki gusa Paulo turambi Paulo turashaka. So bumvaga nabo bashaka kwira mu bice. Character ni ikintu gikomeye, ni ikintu cyangiza, ni ikintu gikomeye. Umuntu afite poor character, nubwo ufite amavuta umeze gute, nubwo waririmba isi yose bantu bakarira, ariko ufite character mbi isenya umuhamagaro wawe. Nubwo umuntu akukunda gute, ufite character mbi, urukundo afitiye, urukundo rwose uragenda. Abakobwa bangaye bari bakunzwa n'abagabo, ariko kubera mitwarire mibi, character mbi, mugabo wamukundaga akumva wapera zimutse. Cyangwa se mugabo kubera character mbi,
mitware mibi cyane ntabwo ashaka kandi biriya byose bituma umudamu yaramukundaga mudamu yihanganiraga ariko kubera karagita ye mbi bituma umudamu amwanga batandukana. Satani icyo ashaka ni ugutandukana abantu, kandi mu gutandukana abantu Satani yereka gusa ibitagenda neza. Na n'umunsi umwe Satani azakwereka ibigenda neza. Ndeka bisubiremo, na n'umunsi umwe Satani azakwereka ibigenda neza. Always azakwereka ibitagenda neza. Aroni na Mariya na Miriam barebye gusa ibitagenda neza, bibagiwe ko Mose arano yabavanye. Ariko igihe umuntu yobowe n'umwuka w'Imana areba bigenda neza, amera nka Joshua na Caleb. Babonye oya ariya tuzinjira ariya tuzinjira, ariko abandi babonye negative. Kuraho negative maso yawe, Imana ikugire neza. Ndifuza ubumwe, reka tuwumirize dusenge. Ese wasubira za Satani? Ese umuryango wanyu wasubira Satani? Kutandukana, kutihanganirana, kwangana. Igihe ibintu biba ubonye gutya mu gihugu n'ahantu hose umenye ko Satani yasubiye. Ibe mu rugo, ibe mu gihugu, ibe mu mudugudu, ibe sinzi mu rushako, ibe hagati y'abana, ibe mu rusengero, ubonye abantu nabo bakicara bategeye kuri ibi bice, umenye ko basura Satani. Ko Satani icyo yifuza ni ukubatandukanya. Abatandukanya kubera iki? Kugira ngo bayobore neza, arebe mu byo bafanya. Kuko muri hamwe mwamurwanya, mushobora kumunesha. Mushize imbaraga hamwe mushobora neza Satani. Impamvu ashaka mutanduka kugira ngo ahubwo abaneshe. Ikibatandukanya cyose uyu munsi, sinzi ikibazo ufite uri kubona mu wundi muntu, ikigutandukanya cyose reka ugishire ku bandi, ahubwo urebe ikiduhuza n'iki. Ikikuhuza ukicarire neza, ukivomere, ukitungane, kikure kikomere. Kuko igihe kikuguze cyane, gikomeye cyane, ikibahuza kizaneshe kibatandukana. Reka tuwumirize dusenge. Mana yacu Mwami mwiza, Mana ikomeye, Mana itangaje, turashima izina ryawe uko mwambaye. Tukwaye icyubahiro n'ishimwe, ugira neza, tuciye bugufi imbere yawe Mwami. Mana turifuza gukuraho ibintu byose bitandukanya abavandimwe hagati yabo. Ibyo abantu bababwira, abahanuzi bakabwira ngo kanaka si umwana w'Imana, kanaka ajya mu mwijima, kanaka, bira byose Mwami. Mana reka ubikureho. Ibyo Satani ari gukora, migambi ya Satani yose ari gukora kugira ngo atandukanye abavandimwe, kugira ngo atandukanye imiryango, kugira ngo atandukanye igihugu, kugira ngo atandukanye igitorero, Mana bira byose, imitego Satani yose, migambi Satani yose tuyikubisa hasi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka uhumure amaso yacu Mwami, twese turebe Mwami, turebe Mwami, kandi Imana tuwanga amaso ikituhuza amaraso yawe watupfire ku musaraba, gakiza watuwaye. Oh Yesu, Mana umusaraba wawe, izina ryawe, kuba umwana wawe, ko twakwakira Umwami ukiza wacu Mwami, birabihagije Mwami. Reka Mwami biriya bituye imbaraga yo kurenza amaso ibitutandukanya Mwami. Mana udufashe, udushoboze. Turifuza ubumwe hagati yacu, turifuza guharanira ubumwe, tuvuge ururimi umwe, bitekerezo bimwe Mwami, twese tuze imbaraga zawe. Turagushima neza, turagushima ukomeye Mwami, turwaye icyubahiro n'ishimwe. Mana turifuza icyumweru kitubere icyumweru cyiza. Iki cyumweru Mwami gira neza abana bawe. Mana ubwiza bwawe Yesu, ubwiza bwawe, ubwiza wawe na Data uyu munsi Mwami, reka uriya bwiza Mwami wambika abana bawe, utwambike n'ubwiza bwawe, ubwiza butuvugire, ubwiza buturwanire, ubwiza butucira inzira, ubwiza butugimere mu izina rya Yesu Kristo. Reka abana bawe bose twakire ubwiza bwawe, ubwiza bukomeye, ta présence et ta gloire, que ta gloire soit sur chacun d'entre nous. Let your glory be upon our life and make a way for our life, my God. Turagushima ugira neza. Sabe umugisha abana bawe, iki cyumweru utugire neza, utugendere, utufashe. Uwafu ufite ikibazo kimuremereye umunsi, reka ukikemere mu izina rya Yesu. Bana urimo kurira, uri kurira Mwami, yuzuye amarira Mwami, hanagura amarira ye mu izina rya Yesu. Urwaye Mwami umukize mu izina rya Yesu.
mana utafite ibyiringiro, reka mana utangaze urebe ibyiringiro umutima wawe mu izina rya Yesu. Ufite indirimbo isharira ndimo maganya umutima wawe, reka mana uhindure indirimbo, ushire indirimbo sha umutima wawe, indirimbo kukuramira no kuhimbaza mu izina. Ufite umusozi imbere yawe murebe mwana, reka ukure umusozi imbere yawe mwana, ucinzira. Ufite intambara Uwiteka Nyiringabo urwanire mwana, ucinzira mwana. Iki cyumweru kibe cyumweru cyo gutangaza ubwiza bwawe, kibe cyumweru cyo ku experience mana. Sabye abana bawe ko natwe badusabiye mwana ubumwe, nanjye sabye abana bawe ubumwe hagati yabo, ubumwe hagati yacu, mu miryango yacu, mu itorero, mu rushako, mu gihugu, ahantu hose mwana ubumwe, kugira ngo bimenyekane ko turabawe ubumwe kandi twomata nawe. Hanyuma bwiza bwawe mwana, sabye abana bawe ubwiza bwawe, bimenyekane mu kazi ahantu hose, bimenyekane ko bari abantu bafite ubwiza bwawe ejo mu buzima bwawe. Tubakiwa nishimwe mu izina rya Yesu Kristo yacu, amen. Imana ibahe umugisha, mwakoze kurikira inyigisho. Imana ibagire neza. Itangazo rya nyuma mfite nuko ku cyumweru tuzatanga iminsi 40 y'amasengesho. Munyumve neza, iminsi 40 y'amasengesho ni rendezvous ikomeye yo gusenga, yo gushaka Imana mu bikifuzo kimwe. Nubwo ufite ibifuzo kimwe, kifuzo kimwe, reka ngutize ikifuzo kimwe, usenga Imana batufungurire urusengero. Senge, saba Imana, mana ndifuza igitangaza cyawe, batufungurire urusengero. Amen. Tuzaba dufite abakozi Imana, tuzaba dufite amateraniro, tuzaba dufite amateraniro buri munsi nimugoroba, usibe kwa mbere gusa no kwa gatandatu. Amen. Tuzaba dufite buri munsi amateraniro. Amen. No ku cyumweru tuzaba amateraniro, tuzaba dufite nimugoroba. Ariko ku cyumweru tutangira 25 tuzaba dufite amateraniro nimugoroba saa 12 n'igice zabivuga. Amen. Dufite abakozi Imana benshi bazatwigisha, barakonfaminze, bazatwigisha online, praise and worship online. Ni online, twese ni online. Turi kure buryo n'abatafite Zoom bakurikira inyigisho. Nimba tuza kuvugana n'abandi turebe nimba tuza kwadinga abantu kuri call conference. Tufite Pastor Alfred Gatete azatwigisha, tufite Pastor Peter wa Muyumbu azatwigisha, tufite Pastor John Faith ya Kingdom Believers, tufite Pastor Elisha, Pastor Patrick Masasu azatwigisha, nange nzigisha. So murumva ko tufite icyumweru cyacu kiri full, ni festival. Kandi ndakwinginze nurangazwe n'inda yawe, nyonga inda yawe, ushaka Imana, uzamubwira icyo uzabona. Imana ibahe umugisha, murakoze. Imana ibagire neza, mugire cy'umukino kiza mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibahe umugisha, murakoze kwihangana no kurya inyigisho umunsi. Imana ibagire neza.